Nitwa Scovia. Twavuga ko ari Scovia? umunyabwenge. Si we, nawe uri umunyabwenge? Uravuze ngo njye nta bwenge nzi. Turaje tugusuzume. Ni- Mu rugo kavukire ni nshaka kumenya, kuko ari byo mubaza bitewe. Kavukire ni ahubwo Mana yanjye, uzi ko mba narabigenza ibihugu. Kavukire ni Bugande, nkagaruka. Wabaye kenshi. I Bugande? Wabaye kenshi nyine. Mu Ubwo Mutara. wavaga mu Mutara, I Gatsibo. ukambuka umupaka wa Kagitumba, ukajyana bita Sofiya. Mva kandi. Scovi, Karame. akarere ka Gatsibo gahana imbibi n'utuye turere? Imbibi n'utuhe turere? Ha, Gatsibo harya ubwo ngubwo hariya he? Kirehe. Miliyoni igizwe n'imibare ingahe? Ye, 6 miliyoni ni rimwe n'amazeru Ubwo se ni imibare ingahe? 7 ni rimwe n'amazeru 6. Ngo ishuka yanjye n'igitenge Yembaye. Kabwera. Ni rimwe n'amazeru 6, ubwo ni 7. Mbaye Kabwera. Ubuzima singushaka, mbaye Kabwera. Reka dukomeze. Uretse ndacyamwiye. Yigize umunyabwenge. Ariko se nonse, reka mbanze nkubaze, icyo ntavuze ni iki? Scovi, ndeba mu maso, ndeba mu maso. Nabo mpuye nabo nakasa mu Turacyaguha ikaze, izina turariguha nyuma. Scovi, Mbwira, mbwira, mbwira. 99,000, uri kunyumva neza? Eh. Guteranyaho rimwe ni kangahe? 99,000. Guteranyaho rimwe ni kangahe? Ni 99,000. Rimwe iyi ngiyi, 99 ni 100,000. Wagarukiye mu wa kangahe? Njyewe? Warize basi wowe? Udasema ayo wize i Bugande n'i Kigali, ayo wize I Bugande mu se buriya ishuri. nize yaho. Wowe tubwire, wize Wari amashuri wagiye angahe? guhaha, wari wagiye guhaha. Nari ngiye gushaka ubuzima. Wize angahe? Ubuzima. Rata Scovi? Nize amashuri 6 abanza, 6 yisumbuye. Wize 3 Na yisumbuye? kaminuza urimo? Izo ndazivuze. Okay, 6 yisumbuye, Yize. umva wagira ngo ugiye gukomeza. Yize segonderi. Muri make ufite 6. diplôme ya segonderi. Yego, defana diplôme yawe. U Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? Ndefana diporome. Yego. 32. Zo 5 natsinda ikibazo Dore ngiye amafaranga kubaza. ndayafite. 5 hano twebwe dutanga amafaranga. Usubize uri Okay, serious none. uri serious. Ariko mubanze mumbwire ako kantu mugakata. Bande? Ndego uhita uyatwara imbere Ahubwo y'Imana. wibutsa bagakata nyine. Nyinshi ibihumbi Banza wumve. 5. None Nzovu yakoze ikibazo Ibihumbi 5, twari dutanga amafaranga hano. Sibyo? Okay, ni uturere 30. Wowe iki cyavuye mu Nacyo Ubwo icyo ibintu bya cyavuyeho. joking tubireke. Joking. Twakivanyeho. Okay. Basiriya. Oya, wagarukiye segonderi. U Rwanda rugizwe n'uturere 30. 30. Ugiye kumbwira uturere 20 mu minota 5. 5 yose? 5 waye myinshi, 5, 20 tutwara 5. Utayariye ndahita mpaguruka. Zana mbanze. Bagiye kubara. Zana mbanze nyafate. Dutangiye, buretse. Dutangiye. N'iminota. Uturere 20 tw'u Rwanda. Reka ugiye gukokweza atari. Ntihagire umuntu uza kuvugiramo. Akubwiye mu turere tugize u Rwanda. Ni 30, 20 mu gihe tutwara cy'iminota ibihumbi 5. 5. Ndahera hano, sibyo? Okay, Akarere. dutangiye. Wowe dutangiye. Nabibonye. 5 bitwara imbere y'Imana. Nzova guhaye ubunani Yego, Mana utabwakira none. yanjye we. Kandi unaniwe nabwo. Tangira ubwo, ahita atangira. Twagiye. Twagiye. Akarere Gasabo. Ubwo turabara. Akarere ka Kicukiro, akarere ka hajya ubwo ka Kirehe, Dufite tubiri twonyine umaze akarere kuvuga. ka Ikirere kivuge, ubwo ni dutatu. Akarere ka Nyaruguru. Nyaruguru ni tune. Akarere ka harya ni ibiki? Ko Mana yanjye, mwe muretse. Umaze Mwe kuvuga tune twonyine. Ihorere, akomeze iminota ye iri Akarere turi kubara, nta ka kibazo. Uturere, akarere ka Gasabo nakavuze. Wakavuze ko. Gasabo. Wayivuze ntiwayivuze. Wayivuze. Nyarugenge. Nyarugenge ntabwo yayivuze, ubwo ni dutanu. Nyarugenge. Kicukiro. Wayivuze. Wayivuze. Oya. Wayivuze. Wayivuze ariko. Kicukiro. Ufite dutanu twonyine umaze kuvuga. Kandi ndatwibuka. Akarere ka Canalisation ni iki? Eh? Canalisation, kanari. Kanari. Kanari, canalisation. Erega zasiyo ubundi urumva icyo ari cyo? Zasiyo na esitasiyo, canalisation ni akantu kagenda kiyongera. Nyine. Kanari. Canalisation ni iki? Ni kanari nyine. Bituruka Bituruka ku ijambo kanari. Ubwo canalisation ikaba rishatse kuvuga iki nyine? Canalisation ni imiyoboro Yijyanye n'iki se? Si imiyoboro ya kanari ntayo uzi, Imana? Yitumanaho nka gutya umuntu areba afite dekoderi ya Kanari, ubwo iyo Ni canalisation, ni ibyo, nta bindi. Kandi ntimukomeze no kumvuna. Kuvuna se uriho ahubwo. Ariko mana, umva ukuntu nsetse wana. Ese ugira ngo usekute? Uranyemeje cyakora. Ugira ngo usekute? Oya, umva ukuntu ansetse, ni ukuri Nyine kw'Imana. uranyemeje. Wowe wamusetse. Nta menyo nigirira, nta menyo ngira. Ariko rero reka mbabwire, ibintu byo kugenda mushyiramo ibintu byose, mugende hari ibyo mukuramo, mukuramo, mukuramo. Ibiheze? Nyine ziriya zari burage man, nimubishyiremo. Burage yihese hano, burage. Nimugashyiramo nzaza nkunige. Yes, reka tubasuhuze abakunzi ba Pastor Manase aho muherereye hose, mubwire ngo amahoro, imigisha cyangwa n'Imana ibane namwe. Ngarukanye uyu mu nzovu Bahizi Venuste, ni umukobwa n'umugore. Umumama, umudamu. Umudamu. W'abana bangahe? N'umugore. N'abana babiri n'umugabo umwe. Ubwo N'umugabo umwe. Yego. Ariko buriya abana ngo n'umugabo umwe. Ubwo famille yawe ni iy'abantu batatu se? Ubwo Abana turi babiri bane. ngo ni famille Ubwo y'abantu turi bane. bane. Ni urugo rugizwe n'umuryango ugizwe n'abantu bane. Bane. Hanyuma ni mama nde, tukwite nde? Mama Goodluck, mama Biden, ariko amazina bwite Mama ni ngo iki, mama nde? Ikibazo cyawe rero, mama Ikibazo Biden. Biden. Bisubiremo Hariya neza. Biden ni perezida wa Amerika. Ubwo wakopeye izina ry'umwana umwitira perezida wa Amerika Biden. Okay, mama Biden cyangwa mama Goodluck, uraho ariko? Ndaho, meze neza. Nzovu ni ubwa mbere mubonye cyangwa? Nzovu. Wibeshye se uvuga ngo twahure nta Nzovu se, Nzovu buriya ni ubwa mbere, ariko Live ni ubwa mbere. Live, live. Naho Manase? Manase nawe ni live ubwa mbere. Muri make uteye ibuye rimwe wica inyoni ebyiri. Oya, nta birenze. Mama Biden, mu rugo ni he? Mu rugo mbakagugu. Ariko si ubwo mwajya mumpamagara mama Biden gusa? Amazina yanjye nayo reka nyavuga. Yatubwire ntari. Yitwa Scovia. Scovia ko ari Scovia? umunyabwenge se, ubu nawe uri umunyabwenge? Uravuze ngo njye nta bwenge nzi. Turaje tugusuzume. Niba ngo nta bwenge Izina nzi. ryitwa Scovia ariko ryitwa n'abantu bagaragara bazima. Njye simfatika rero. Ndaje ngusuzume nyine. Mana, uyu muntu arantutse kuri Twaza kamera. kuri kwambura rero. Ntanukiye kuri kamera. Okay, ntacyo. Ngo abantu bafite mu mutwe. Scovia, amakuru? Ni meza cyane. Mu rugo kavukire ni nshaka kumenya kuko ari ryo mubaza bitewe. Kavukire. Kavukire ni ahubwo mana yanjye, uzi ko mba narabigenza ibihugu. Kavukire ni Bugande, nkagaruka. Wabaye kenshi. I Bugande? Wabaye kenshi nyine. Mu Ubwo Mutara. wavaga mu Mutara I Gatsibo. ukambuka umupaka wa Kagitumba ukajyana bita Sofiya. Mva kandi. Mu rugo ni Gatsibo? Yego. Yego, ubwo nibura wenda dufite aho turajya tuguhengekera. Wasanga azi kwenga kanyanga. Sovi. Karame. Akarere ka Gatsibo gahana imbibi n'utuye turere? Imbibi n'utuye turere? Ha, Gatsibo harya ubwo ngubwo hariya he, Kirehe wawumvise, Ngoma nyine. Ukagenda ukajya, cyangwa uravuga Uburera bw'Uburasirazuba gusa? Wumvise icyo nakubaje ariko? Intara z'Uburasirazuba. Nakubaje ngo akarere ka Gatsibo gahana imbibi n'utuye turere? Kirehe, Nyagatare. Mfadisi we, namwe ibindi mubivuge. Ariko ibaze. Narapfumaguritse se? Umuntu yagiye Warapfumaguritse. Oya, umuntu yagiye mu kihe gihugu cya Uganda ngo wasanga uri no mu diaspora da. Aya ni nturi mu diaspora zahiye mbese. Scovi, akarere ka Kirehe gakora kuri Gatsibo buriya? Bweze mu Burasirazuba se? Numva inturi yapfumaguritse. Ngaho Ubwo nyumva na Bugesera ikibazo cyawe. urayishyira nese imbibi ni iki? Imbibi, imbibi, imbibi. Ndabizi uko biri kose. Buretse, dore Uko biri bivuyemo. kose ndabizi. Bivuyemo, buretse. Oh, ntabwo birava. Ibiki se bivuye? Ndabizi uko biri kose wahinzeho, niba utaranahinze umurima urawuzi. Imbibi. Imbibi. Imbibi nyine. Imbibi Buretse Imbibi. rero nyine reka nkubwire imbibi yari. Imbibi naho ugabanira None n'umuntu. se sibyo nanjye kuvuga? None Gatsibo Aho ugabanira n'umuntu. None se nimba ngenzovu mfite isambu nawe Na ukagira metero 100 isambu, za nzovu, aho hari aho zirangiriye. tugabanira. Akenshi bahateraga imiyenzi. Cyangwa umugorora. None se None wowe imbibi Gatsibo ikora kuri Kirehe koko? Se njye nakubwiye Gatsibo intara ntabwo ikora kuri z'Uburasirazuba. Ikibazo Aho cyose hose. naba ariko. Ahari nashonje. Washoboye kuba wapfumaguritse ahubwo. Washoboye- Nyine nakomeje ngo Gatsibo Wavuye iwawe utariye se. Uturere dukora kuri Gatsibo basi ngo byumve neza ni utuhe? Uturere dukora kuri Gatsibo. Okay, mu rugero. Numva Urugero. Arantutse, ntunutse kuri kamera. N'inturi yapfuye kera. Mbese, Ariko okay, ntacyo. nanone ibyo yavuze nibyo. Ariko si byo Iyo nzovu. umwarimu yatangaga ikibazo mu ishuri. Hari igihe yatangaga nk'umunyabwenge uyu nguyu. Oya sha. Iyi mpiri. Tumwite no Ni impiri. Ni inturi. Umunyabwenge, nubwo yagize amahirwe akajya i Bugande, yumvise ko yagiye kunywa akanyanga i Bugande, aragaruka yumva ko ari umunyabwenge. Nonese uravuze ngo nywa kanyanga? Ndetse wagiye Okay, nta- Sofiya Kanyanga ko uyivuga hano Urugero irembo. nanjye kukubwira. Hariho Urugero, kanyanga ejo bundi nagiye ngenda Urugero. nyizana mu nda ndetse. Gatsibo, urugero rworoshye, Gatsibo ikora kuri Nyagatare. Si ntayo navuze. Wavuze Kirehe, uzana Ngoma. Ego, Nyagatare mana, Nyagatare ntayo navuze. Ntacyo, turayemeje, shakira utundi turere Ah, dukora kuri nawe Gatsibo. yivuge, bivuge. Iyi nturi yarapfuye kera. Okay, miliyoni igizwe n'imibare ingahe? Ye, 6,000,000 ni rimwe n'amazeru Ubwo se ni imibare ni imibare ingahe? 7, ni rimwe n'amazeru 6. Ngo ishuka yanjye n'igitenge Yembaye. Kabwera. Ni rimwe n'amazeru 6, ubwo ni 7. Kabwera. Ubuzima simushaka mbaye kabwera. Reka dukomeze. Uretse na Yigize umunyabwenge. Ariko se nonse, reka mbanze nkubaze, icyo ntavuze ni iki? Miliyoni ni rimwe n'amazeru 6, urumva atari imibare 7? Ibyo yabyemeye. Okay, miliyoni ukuyemo rimwe ni kangahe? Eh? Miliyoni ukuyemo rimwe. Yego, Kigali Kampala. Kigali Kampala, abandi birahira inka ngo Kigali Kampala. Miliyoni ukuyemo rimwe ni Buriya rero kangahe? reka mbwire njye, ntunsambanyirize ubwonko, ndagusabye. Mbese ubwonko Mfate barabusambanya? noneho mfate ibyo bibare byose njye Ubwo gukuramo turebe. iri rimwe. Okay, ntacyo. Iyo umuntu agiye gusambana hanze, ushobora kwita sinshaka kurwara sida, ushobora gukoresha agapote Prudence. Ndetse nawe nujya umuntu ajya Ari ibyo byo gusambanya ubwonko gusambana bwawe, uzanye hano. mwazakoresha Prudence. So bivuze se ngo wisambanyirize Twagiye, nta ubwonko? kibazo. Sikova, ndeba mu maso, ndeba mu maso. Nabo mpuye nabo nakasa mu Turacyaguha ikaze, izina turariguha nyuma. Mbwira, mbwira, mbwira. 99,000, uri kunyumva neza? Eh. Guteranyaho rimwe ni kangahe? 99,000. Guteranyaho rimwe ni kangahe? Ni 99,000, rimwe iyi ngiyi. Ariko uri hano. 99 ni 100,000. Yoboke. Ngo yagiye ya nzira y'urukundo. Ibaze umuntu wagiye i Bugande 99 gushyiraho Wagiye iri Uganda. faranga rimwe. Birahinduka 100,000 se? Bihinduka 100 se? Mbese Ubwo se washyizeho Ariko nzovu ni kangahe? Ni 99,000 na rimwe. Mpamva mbese. None. We, tujye tuvugisha ukuri. Fata telefone yawe, ariko bikore muri telefone, nta kibazo. 99,000 guteranyaho Wongereho rimwe rimwe. ni kangahe? Nakubwiye ngo njyewe uretse Ubundi byari kuba 100,000, washyizeho inote y'1000. Yego, mwambuki. 1000. Ariko mwana. Ikibazo cyanyu mwanguye gitumo, nicyo kibazo. Oya, Murimo uramuhereye muransambanyiriza ubwonko. Eh? Murimo muransambanyiriza Ariko ubwonko. ubwonko bwawe babusambanya gute? Nako Ngiye kubusamba, murashwanyaguriza. ngiye nakoresha Prudence noneho. Muranshwanyaguriza. Kugira ngo Ngaho ubwawe mbwira, wambwiraga butazanduza. iyihe mibare? 99,000. Babyandika bate? Ntabwo mwanze kimwe. 90. 99,000. Toka. Toka. Reka mbanze ngire. Toka Nta telefone bisobanuye iki ufite? se toka? 99. Sha, namwe rero murimo murancanga. Ibaze ko ari rimwe ryarengagaho, shamana. Kandi umwana wabikora, uriya gudura agahita abikora, sibyo? Wakubwira igifaransa vuba. Afite imyaka ingahe? 7, 6. Ese wagarukiye mu wa kangahe? Njyewe? Warize basi wowe? Udasema ayo wize i Bugande n'i Kigali, ayo wize I Bugande mu se buriya ishuri. nize yaho. Wowe tubwire, wize Wari amashuri wagiye angahe? guhaha, wari wagiye guhaha. Nari ngiye gushaka ubuzima. Wize Ubuzima, angahe? eh. Ratahaskoze. Nize amashuri 6 abanza, 6 yisumbuye. Wize 3 Na yisumbuye. kaminuza urimo? Izo ndazivuze. Okay, 6 yisumbuye. Yize. Umva, oya, mu buryo bukomeye. Yize secondaire. Muri make ufite 6. diplôme ya secondaire. Yego, defana diplôme yawe. U Rwanda rugizwe n'uturere tungahe? Ndefana diplôme. Yego. 32. Ariko menya wumvise ko iyo umuntu Iyo tugenda kuri gahunda, Atwumvise injyana n'umuco inyanjyana, twumva ari byiza, twumva. Ahubwo ngo nawe ngo mundirimbire mana. Tureba bakishima. Okay, Manase, reka nanjye mubaze. None reka mbanze mbabwire. Ngende cyangwa n'amafaranga. Ah, buretse. Ndashyiraho U Rwanda, nkubwire uturere tutugize. Kandi nta tukubajije. Kandi rero umuntu aba agira ngo ibi n'ibiganiro biryohe, mwaranza mukajya. Reka. Oya, wikwigira Uturere inturi. 30. Nonse urankopeje. Oya, Manase. Ni 30 mani, nonse urankopeje. Hanyuma. Kutabisubije mbere? Oya. Kubera iki Manasi. se? Mwese mba ngira ngo Manasi. muhagarire. Uburakatamo kano kantu. Ngiye gushyiraho ibihumbi akakwirakwiza. 5. Bazafata ko wabikoze. Ndayagwa nagitsinda ahita yatwara. Mwe muretse Bareke iki? Ibintu byo umva mugakata. Zo 5 natsinda ikibazo Dore ngiye amafaranga kubaza. ndayafite. 5 hano twebwe dutanga amafaranga. Usubize uri Okay. serious none. Uri serious. Ariko mubanze mumbwire ako kantu mugakata. Bande? Ndayagwa uhita uyatwara imbere Ahubwo y'Imana. wibutsa bagakata nyine. Njye nshyiraho ibihumbi Banza wumve 5. none. Nzovu yakoze ikibazo Ibihumbi cy'ibihumbi 5. 5 twari dutanga amafaranga. Sibyo? Okay, ni uturere 30. Wowe iki cyavuye mu Nacyo- Ubwo icyo ibintu cyavuyeho. bya joking tubireke. Joking. Twakivanyeho. Okay. Basiriya. Oya, wagarukiye segonderi. U Rwanda rugizwe n'uturere 30. 30. Ugiye kumbwira uturere 20 mu minota 5. 5 yose? 5 muhe myinshi, 5. 20 tutwara 5. Utayariye ndahita mpaguruka. Zana mbanze. Bagiye kubara. Zana mbanze nyafate. Dutangiye buretse. Dutangiye. N'iminota. Uturere 20 tw'u Rwanda. Reka ibihugu gukomeza atari. Ntihagire umuntu uza kuvugiramo. Akubwiye mu turere tugize u Rwanda. Ni 30. 20 tutwara ibihumbi 5. Ndahera hano, sibyo? Akarere. Wowe dutangiye 5 bitwara imbere y'Imana. Nzova guhaye ubunani Ego mana utabwakiramo. yanjye we. Kandi unaniwe nabwo. Tangira ubwo ahita atangira. Twagiye. Twagiye. Akarere Gasabo. Ubwo turabara. Akarere ka Kicukiro, akarere ka ahagi ubwo ka Kirehe, Dufite tubiri twonyine umaze akarere kuvuga. ka Ikirere kivuge ubwo ni dutatu. Akarere ka Nyaruguru. Nyaruguru ni tune. Akarere ka ntabyo ni ibiki? Ego mana yanjye, mwe muretse. Umaze mwe kuvuga tune twonyine. Ihorere akomeze iminota ye iri. Akarere ka uturere. Akarere ka Gasabo nakavuze. Wakavuze ko. Gasabo. Wayivuze. Wayivuze. Nyarugenge. Nyarugenge ntabwo yayivuze, ubwo ni dutanu. Nyarugenge. Eh. Kicukiro. Wayivuze. Wayivuze. Oya. Wayivuze. Wayivuze ariko. Kicukiro. Ufite dutanu twonyine umaze kuvuga. Kandi ndatwibuka. Akarere ka Nyaruguru nayivuze. Nyaruguru wayivuze. Ngoma. Ngoma ntabwo wayivuze, ufite dutandatu. Akarere ka akarere ka Nyagatare. Turindwi. Ugize turindwi. Akarere ka mana yanjye ko numva binjabutse. Ikibazo Utsinzwe ntibamutsindaho no kuyamanika. Oya, buretse ubwo bimaze tuba kutungahe? Ntabwo wakuye amafaranga utayatwara. Uturere 20 ukazuye turindwi. Urabona uturere cumi na Akarere dutatu. ka Ngoma. Wakavuze. Wakavuze. Oya, ariko nawe. Wakavuze ariko. Noneho bigeze mugende mwandika. Mfite record hano na playing ngasubiza inyuma. Akarere. Izo mpaka si iz'ubusa se? Si izo mpaka zaba ari iz'ubusa na. Ibyo uvuga hano yamaze arimo kubifata. Ndabifite rwose humura. Na playing ahubwo ngo ibyara amahane. Wowe. Akarere ka Rwamagana. Okay, ni 8 ubwo uvuze. Tubaye 8. Singiri ndabifite. Akarere ka Rwamagana nakavuze. Tubaye 8. Akarere ka Nyanza. Okay, 9. Akarere ka reka we. Urabura 11. Kari twinshi wowe buretse. Akarere ka ni Ruri ni hehe? Urabaza ndetse urabaza. Akarere ka Ruri ni Ruri. Akarere ka Ruri kabaho koko. Akarere. Ariko uzi ko Ruri iri mu karere ka Rulindo. Nonse siyo naringiye Wavuze Ruri, yavuze Ruri. Woya. Ntabwo ni maze reka mbanze mbwe ni wowe uri Ruri ntabwo Kamwereke. Ruri ntabwo ari akarere. Akarere ubuvuge ni kaba katarimo ukayunguje 20 kandi katariko. Umaze kuvuga 9 gusa, eh. Ariko kopeje nuzo kongera. Cyangugu. Wowe nimba wifite confidence ko ariko uravuga uti ndakavuze ari ikibazo. Oya, reka mbe ndetse. Rusizi. Rusizi wa akarere ka Rusizi wakavuze niko Oya, kuzuza ariko. 10. Wayivuze. Wayivuze niko niko kuzuza kuzuza 10, 10. we, eh. Akarere ka Rusizi. Niko kujuje umubare wa Kuzuza 10. 10. Mureke mfate mashini. Hari umenye washora. Ahari. Iyo minota Nashora. 5 ntiyarangira. Oya, ntabwo irarangira. Ndi kuyibara ndaje nkwereka mu kaye icyo nikorera. Nyamagabe, Nyamagabe. Nyamagabe vuwana. Okay, ni 11. 11 turageze. Nyamagabe. Ayo data we, ayo mafaranga azana mbe nyafashe. Iyo yabuze ko isigaje amasegonda 30. Nyamagabe. Isigaje amasegonda Sibyo? 30, 5000 tukabisubiza Nzovu. Ega njye nyaha umuntu nzi ko ibintu Rutsiro. Vuwana 12. 12. Rutsiro. Yego. Rutsiro. Harya ubwo Ngoma irimo, Ngoma nayivuze. Wayivuze. Wayivuze Ngoma. rwose. Iri mu turere dutatu wavuze mbere. Kirehe. Wayivuze. Wayivuze. Ngoma, Kirehe na Nyaruguru bikurikiranye hamwe, kugira ngo mbikwibutse neza. Burabura uturere umunani. Ubwo Nyagatare nayivuze, Gatsibo. Nyagatare na Gatsibo biratandukana. Nta kibazo, Gatsibo, sibyo? yego. Gatsibo. Utararenga aho ngaho rero, uba ufite amafaranga yawe, ngiyi iminota ubwayo. Ngiye ngukopeze kugira ngo ibintu bishobore wari Uyu ariko namwe harahabura wari guhera mu mujyi wa Kigali. Twabura Komite iminota dufite 5, uturere dore niyo dutatu. irangiye. Ugahita wikubita mu majyepfo Sinakubwiye ukatuvuga, iminota 10. ugakubita za nuza mu gace kaza. Muranye ibyo nari nsigaje dutanu, nari ngiye kutuvuga. Ongeraho indi minota. Yo kugira gute? Iminota 5 None se Nzovu ubwo yarayaguhaye. None se ubwo ndahiye? Nzovu yayakugabiye, niyo yashyize mu mufuka, ayagushyira mu mufuka, uyakuramo, yajugunya hasi. Uzi ko nari nsigaje utuntu dutanu twonyine, uturere dutanu? Ya bintu ugenda uvangavanga, ugafata akarere, biriya byagutsinda. Wavuga iti umujyi wa Ntabyo Kigali, uzi. ugahita uvuga dutatu, ugahita wikubita mu majyepfo. Uyu musaza Nzovu. Ugahita wamara kutuvuga utwawo, ugahita wikubita yenda iburasirazuba, ukavuga izo za Ngoma, za Sha, Kirehe, Nzovu, ngaha nanjye tumbwire twose. Nzovu urareba icyo Yashyiraho, kibazo, yashyiraho, Nzovu yashyiraho. nyoko kubyara. Shyiraho bitanu. Okay, shyiraho ntabwo ushyiraho bibiri. Mwabishyira yahe manase? Abikubwira mu Twose uko ari 30. Oya, 30 sinadushobora muri iyo minota. Twose uko ari 30. Njyewe mirongo Ariko sha, itatu, namwe bamwigiza tunshyirireho akasamuto. iminota 3. Eh? Eh? Iminota 3, tunshyiraho 30 njyewe. Iminota 3. Wenda. Yego. Hano ukurikiza Iminota, uretse Nzovu, iminota 3 unshyireho intego, njyewe iminota 3 nkubwire twose tugize u Rwanda. Ah, sha, urimo uranyiryaho. Ndakubeshya se? Turangana muhakana umugore ko agarama cyangwa? Muranye, uzi ko nari nshigaje dutanu? Ntabwo tukwibye, winaniwe, iminota yawe yarangiye. Ngaho tugende dukomeze. Hano uzamubye kukorohera, wari guhita uvuga uti Kicukiro, Mbabwire Nzovu, Nyarugenge. uretse Nzovu, Inde. mbabwire Scovi, iyo ushaka kumenya ibintu Nawe ugahita uvuga- kugora, banza umenye. Uravuga uti kwanza akarere ka mbere ngo- Kamonyi, uretse Nzovu, ugenda Muhanga, gake. Uti Nyanza, nibura umujyi wa Kigali. Ruhango, ugahita uvuga uti Nzovu, ugenda gake. Nyaruguru, ubwo kuko ho hari Kandi ubwo rero nawe uri aho ngaho, nakubwiye ngo tuvuge, wabyanze, ahubwo urimo Shyiraho bitanu nanjye uravugira mu nuvuga. kwawe. Uretse intego nawe. Ubwo ngiye mu Twose 30, si uvuze ko utuzi twose 30? Nanjye 30 sinadushobora, mvugisha ukuri. Iminota ingahe? Vana Mu minota ibyo ngibyo mu minota aho 5 rero. ntabwo Vana nabishobora. ibyo ngibyo aho Oya, nyine. Nkwibwira 20. ukuntu bagomba kubigenza. Mbere na mbere, umujyi wa Kigali ugizwe na dutatu, bahise tuvuga Gasabo, Kicukiro na Nyarugenge, babivuze neza. Ubwo tujya mu majyepfo. Urumva wajya mu majyepfo, Kamonyi. ugahita uti Kamonyi, Muhanga, Ruhango, Nyanza, Huye, Huye, Gisagara, Na Nyaruguru. Gisagara se ni akare Na Nyamagabe. Wumvise? Hari umunani mu majyepfo, hari umunani. Wakwikoza iburasirazuba. Ugahita ugera kuri 11, ugahita wikubita iburasirazuba. Ukaba uti- Rusizi. Iburasirazuba. Burya twageze ubwo. Uburengerazuba. Njyewe nahera za ntuza. Iburengerazuba hariya. Nahita mvuga ini Sha, mwana Rusizi, nase mwabyanze, n'ubundi intego Musanze. mwayikuyeho, ibyo nimubireke, n'ubundi intego Twagiye. Twigane rata. N'ubundi intego mwayikuyeho, kera cyakora muyisubizeho, ubundi aho umutse muyisubize. Nzovu, subizaho. Oya, atari iki kibazo ariko. Eh? Ubwo nahindura Oya, iki? iki ngiki. Nahindura iki? Iki ngiki. Oya, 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 oya. Mani, nari Wamaze nsigajeho kukiga. dutanu. Ca namwe. Kamwibareza akantu kamwe nanone. Ubundi hano ndi Sibyo? harya ngo ndi mwibazwa. Kandi ngo yize sogonderi. Reka twibagane. Diporome yawe itesheje agaciro. Uri umubi. Ariko Nzovu, Umuntu tuvugishe agira imbavu ukuri. zingahe? Ego, mirongo Umuntu agira imbavu zingahe? 32 ni izo ngizo. Nizuzi. Niba mbeshye tuzibare. Wazibare se? Mbare n'izawe. Wazishobora? Nzovu. Uhita uvanamo rumwe, umugabo nako n'urwo wibye umugabo narwo urushyiramo. Nose urwo ndarufite, ndarufite. Erega buriya abagore mwavuye mu rubavu rw'umugabo. Kamwibariza rata, ndabizi ubu icyongereza uracyumva ni Ariko ubundi reka mbanze nkubaze hano, ubundi ndi mu bibazo, Oya, tuganira. hano ndi muri RIB, hagenewe Eh? Hano ndi muri RIB. Oya, Ndi mu bibazo tukiganira. by'iki? Water cycle ni iki? Eh, water cycle, water cycle. Eh? Water cycle. Harimo ijambo watermelon wawe. Oya, mvanaho, nta bya watermelon, harimo water cycle. Hota Ni ni iki? ibiki nyine ibyo bintu? Ucyumva iryo jambo ubwaryo wumva ibijyanye n'icyo, wumva iki? Water cycle. Water cycle, buretse amazi. Mukanoheri. Buretse urabona hasi ubu babisobanura gute mu Kinyarwanda? Irega man, hari ukuntu uba wumva ikintu ariko kugisobanura bikakujabuka. None se reba nk'ubu ngubu, sibyo? Otasayiko njye ndumva ari nk'amazi. Sha, ni izina ry'Imana, ngakomerezaho kugisubira mu Kinyarwanda byananiye. Bikomeza mu Cyongereza, nta kibazo. Ni water cycle nyine mu Cyongereza, ni water cycle. Erega urimo kumurenganya. Wowe uretse nkubwire. Yakuye ko yagiye i Bugande. Ubu se urugero nkakubwira ijambo ngo installation ntiyaba ari Installation nyine ni ukwesitara. Ufite ibyo uhuzahuza nyine. Uhuzahuza. Bijyanye n'iki? Installation nyine bijyanye Ni ikintu kimwe urahuza n'ikindi n'ikindi. Niyo, Mbese none. Water cycle wavuga uti ni water cycle n'ubundi. Water cycle, sibyo? Turarikwambura irindi ni irihe wowe harya? Buretse wumve. Wowe irindi ni irihe? Ahubwo se yitwa Scovia irindi? Irindi ni irihe? Ibyo se kuki atari byo mwahereyo mumbaza? Eh? Niko. Uretse ubu ndacyarimo gushaka Ikinyarwanda mbivuga mereka water cycle. Cycle de l'eau. Mu Ni Gifaransa. imvura. Cycle de l'eau ni imvura. Cycle. Yego, Ko hajemo si isukari se? Water cycle. Noneho Se mu byo yavuze ko hajemo isukari. Ndimo ndabyumva, ariko si water cycle rata, abari hano badukize. Cycle de l'eau, sibyo? Nibyo. Cycle de l'eau ni isukari bashyize mu mazi. Umva kandi ikibazo cy'uyu. Yega nibyo, ndumva Njye ibyo ndumva mwakora. ari imvura. De l'eau, de l'eau ni amazi. Kugwa Nibyo kw'imvura. nakubazaga rwose. Nyine njye ubwo Ikinyarwanda kugishyiramo byari byanjabutse. Namwe rero ntimukajye mumbaza ibibazo byinshi. Canalisation ni iki? Eh? Canalisation, canal. Canal. Canal, canalisation. Erega zasiyo ubundi urumva icyo ari cyo? Zasiyo ni extraction, canalisation ni akantu kagenda kiyongera. Nyine. Canal. Canalisation ni iki? Ni canal nyine. Bituruka Bituruka ku ijambo canal. Ubwo canalisation ikaba rishatse kuvuga iki nyine? Canalisation ni imiyoboro igiye Yijyanye n'iki se? Si imiyoboro ya canal ntayo uzi, Imana? Yitumanaho nka gutya umuntu areba afite décodeur ya Canal, ubwo iyo Ni canalisation, ni ibyo, nta bindi. Kandi ntimukomeze no kumvuna. Kuvuna se uriho ahubwo? Ego mana, umva ukuntu nsetse wana. Ese kugira ngo usekute? Uranyemeje cyakora. Kugira ngo usekute. Oya, umva ukuntu ansetse, ni ukuri Nyine. kw'Imana. Uranyemeje. Wowe wamusetse. Nta menyo nigirira, nta menyo ngira. Ariko rero reka mbabwire, ibintu byo kugenda mushyiramo ibintu byose, mugende hari ibyo mukuramo. Ibihe se? Nyine ziriya zari burage man, nimubishyiremo. Burage yihe se hano burage? Nimugashyiramo nzaza nkunige. Ngize Imana nanigwa na. Eh? Irrigation ni iki? Irrigation, iregura, iringaniza. Irrigation. Iringaniza nyine. Ingira ijwi cyane. Irrigation ngo ni? Iringaniza. Ni iringaniza. Ariko nawe ntukajye unse nkanga, ni iryo nyine, nta rindi. Mining ni iki? Mining, ubworozi. Mining. Ubworozi, urabona kuri amafi. Amafi. Ubwo oya, mining ni amabuye y'agaciro ukora mu bintu n'ibiriya. Mining ni ukora mu mabuye y'agaciro man, ni ibyo ngibyo. Si ibyo ko numva museka? None se waguhakanyije nyine. Ariko sha mana, mwe mwambitsemo ubwoba, ni ibyo. Wize Ikinyarwanda? Ampaye nkawe, ndakizi. Wize inteko z'amazina? Tugira inteko zingahe z'amazina mu Kinyarwanda? Tugira inteko zingahe? 14. Wazivuga? Ah, sha, izo ndazizi rwose. Zivuge. Izo ndazizi, sheta hano nsovu. Wowe se? Sheta. Gusheta umbwira wazivuga. Kandi wamaze kuci Ubwabyo wamaze kuba wakishe. 14 kandi Ndakubaza. 16. Niba wazivuga tukareba. Ndazizi, ariko mu ubwo mbivuge byose? Bivuge. Mu, ba, sibyo? Mu, mi, ri, ma, ki, bi, amaye nka muzehe, ni, ru, ka, tu, bu, ku, ha. Cumi na zingahe? Ni 6. Kandi wavuze 14. Nahiye. Uri hafi aha. Ni 16. Wowe, ikibazo cya nyuma noneho. Mana yanjye! Reka, nakubwiye nti turi kugusuzuma zino score. Aho kuransuzuma, unsuzuma ibice ubundi. Abantu babiri, unyumve neza, nza gusoma nicyo cya nyuma. Abantu babiri bahagurutse Nyabugogo baje ku Kivumu cyo mu Giporoso. Uri kukireba, urahazi hose Nyabugogo, Ikivumu cyo mu Giporoso, ntabwo uzi aho kiri? Kuri Feruje ari cya Kivumu hano kiri. Bari babiri bavuye Nyabugogo, barababwira ngo batanguranwe, nta n'inzira bagennye baracamo, buri wese agomba guca aho ashaka, waca Kacyiru, waca za Sonatube hariya, icy'ingenzi ni uko mutanguranwa. Barahagurutse bariruka, uwahageze ni umwe waciye Kacyiru, yakoresha isaha n'igice ngo agere hariya n'amaguru. Isaha n'igice. Undi waciye Rwandex we aragenda akoresha iminota 90. Uwakoresha igihe gito murabona uwuhe? Ariko ko barangana. Ndavugisha ukuri. Baranganya sha, isaha n'igice. Si isaha n'iminota 30 se? No si isaha igizwe n'iminota ingana? Nyine baranganya. Baranganya. Oh, icyo Isaha. uragitsinze. Icyo uragitsinze rwose. Yatangiye Kuki kugarura mutashe yatangiye se? kugarura ubwenge. Ngushetere? Ubwo si njyewe icyo nagishije. Oya. Ngura nshyire 5000 mubaze akazi Oya. kanyu. Twara, jyana ibyawe sha. Wambwiye? Jyana ibyawe. Jyana ibyawe. Urabyanze? Ndabyanze. Kandi kari koroshye. Twara. Okay, dusoreza ahangaha. Tumwite Scovias cyangwa tumwite umukangurambaga? Uravuze ngo mbaye umumotsi? Oya. Ndabishe. Umukangurambaga. Ba bandi mani baca muri karitsiye bavuze. N'abahwituzi. Ese wamubaje akantu gato duhita dusoza? Reka mubaze umubare umwe, reka mubaze. Ufashe inote y'1000, ugiye kwigabanya abantu babiri, kandi umuntu umwe ararusha undi inote y'100, amafaranga bazayagabana bate? Umuntu umwe ararusha inote Arakubwiye y'ijana. ngo nk'ubu ubona Nzovu mbahaye amafaranga Inote y'1000. ngo tugabane, ariko ngo urushe Nzovu 100. 100. Watwara Nzafata angahe, angahe? watwara Nzafata angahe? angahe? Ubwo ndafata 600, iki gifate 400. Harimo différence ya kangahe hagati Ya 200 ibyo 600? ushubije. Si eh? Hagati ya 600 na 400 harimo différence ya kangahe? Ntuse si mwari muvuze ngo umuntu 1000. Wahaye 1000 ngo mukigabane, kumurusha 100. Nyine. Enda wundi Uratwara usha 100. angahe? Uzampa Njye angahe? ndafata 600. Ni na wowe. Ufate 400. 400. Ubwo se harimo différence Harimo ya kangahe? 200. Wakoze. Ufashe 600 nkafata 200 kugira ngo 400. njyewe- Harimo différence ya Ni 400. 400 wowe 200. baguha. Okay, nyine harimo différence ya 400 ya 200, kandi nshaka ko umurusha 100 gusa. Mfasha. Eh. Ngo iki? Okay, ngo ufata 600 ukuremo 400 kudasigirana 200, kugira ngo urebe ikinyuranyo kirimo icyo ari cyo. Nonse uragira ngo muhangare? Nyine ndi kukubaza. Ni Icyo ibyawe nawe. nakubajije. Udusubize. None se niba si inote y'1000 se? Ndayibahaye umugabane. Eh. Kandi Nzovu wo umurusha 100. Murusha 100. Eh. Ntabwo Kigali ngo iki? Nzovu ndamuha, buretse si inote y'1000? Njye murusha 100. Ubwo twembi buri wese ari bufate 500, 500. Yego. None se ubwo nimurusha 100 nyine, urumva nibufata ngaho? Nyine ndabikubajije rero. 600 nyine n'undi bufate. Reka dusoze gutyo. Inzovu Isuka yanjye n'igitenge. Umuntu afata ngahe Nzovu? Ngaho mbwira. Wowe urafata 550, njye mfate 450. Harimo différence y'100 aho ngaho, kandi wateje yabyara 1000 koko. Nibakureke, tuzabikatemo bana batazabibona. Ngo magana angahe? 4 n'5, undi 5 n'5. Kuko ufashe rya jana, wundi ushaka kongera kuri 4 n'5, byaba 5 n'5. Kandi 5 n'5 utanya 4 n'5 bibyara cya 1000. None se reka mbaze nkubaze, 550. Wongeyeho Ukuramo 450 450. ni 100. Fata 550, kuramo ayanjye 450. Noze kuki mutavuze ngo Inote umuntu y'100. ngo arushe undi ngo 50? Twavuze- Ariko namwe rero ibibazo Oya, byanyu biba umuntu arushe bicanganye. undi inota y'100. Kandi ikibazo cy'abantu ngo ndagira ngo umurushe 100. Iyo none se wigize umbaza ngo harimo ikibazo. intervalle ingana gute? Kandi aricyo nabazaga. Ngo iki? Mubaze ikindi se ubwo. Mvanaho. Barapfuma. Mvanaho. Reka Nta dusoze. bibazo. Reka dusoze Yihaho. iki kiganiro. Reka dusoze we.